Erega n'aba duhangana nabo buri munsi, ba bandi navuze bigenda bigaruka buri myaka 5, 10. Ubundi ugiye kureba, hari abo dufite ibyo dupfa nabo, nk'izi nterahamwe, aba mujya mwumva FDLR n'abandi bazishyigikiye, abo dufitanye ikibazo pe. Ariko abagiye kubashyigikira, abo ngabo ni abanzi bizanye gusa, bafite kudushakaho ibibazo nyine. Nibo bavamo abavuga ko, bakabivuga no ku mugaragaro nta soni, ko bazatugirira nabi. Mu by'ukuri, ibyo navugaga ko ntawe tujya dushozaho intambara keretse uwayidushojeho, niryo hame, niwo muco w'u Rwanda wa RDF. Ahubwo twitabira no gufasha abandi babuze cyangwa badafite umutekano. Iyo babishatse bakadusaba ko twagira uko dufatanya nabo, tukabatera inkunga, tugakorana nabo kugira ngo nabo bakemure ibibazo byabo. Bavuze Mozambique, bavuze Central African Republic, bavuze South Sudan. Bityo tuzakomeza rero gufasha, gufatanya n'ababishaka ndetse n'ababidusabye, kuko ibyo byose aho twagiye tujya ni ab'icyo gihugu babidusabaga, ntabwo twagiyeyo gusa. Ntabwo igisirikare cyacu ari igicanshuro, ni igisirikare cy'u Rwanda kirinda u Rwanda. Undi wagisaba ko bafatanya bakirinda, nabo tuba turi tayari.